ubumwe bw'abera ministries aho amavuta kandi agira amateka ubuzima bugahinduka. Nagira ngo menshi kumwe bw'abera si idini si itorero ntabwo rigenda no kuba ryo, ahubwo naho wiga ibintu byose ukabohoka ugasenya ibicaniro bishya ugasenya byose. Ariyo mpamvu twabategura ikiganiro gitambuka buri mugoroba kivuga ngo nkwanira abawe nkwanira busize, siga umurage muzima, siga umurage ukwiriye imbere y'abantu, imbere y'Imana n'imbere y'igihugu. Oh, hallelujah, hallelujah. Building an everlasting legacy. Sigira bawe umuco muzima bakorere, baraga ibyiza bazakira kuko niyo mahitamo meza. Senya ibicaniro bya karande, senya ibicaniro by'uburyo bwose, maze wubaka ubuzima bw'ahazaza h'abana bawe. Banira n'abawe, bamenye kubana n'abandi, kubana mu gihugu neza, kubana n'itorero neza, no guhindura imyumvire. Siga umurage ukwiye, nibwo butwari. Amina. Kumwe bw'abera ministries amavuta kandi agira amateka ubuzima bugahinduka. Imana ibahumugisha cyane mwebwe mwese tugiye kubana muri iki kiganiro cy'umugoroba cyitwa nkwanira abawe cyangwa ubaka ibigwi by'ahazaza, build an everlasting legacy, ibigwi bihoraho by'ahazaza. Ubwo nyine iyo tuvuzemo ibigwi cyangwa se igicaniro cyiza, ibintu biba bisobanutse cyane. Ni kumwe bw'abera rero tuguhaye ikaza. Amazina ni Jerry, n'ubundi ndacyari kumwe na Mushumba. Wiriwe neza Mushumba? Niriwe amahoro, ndashima Imana, ndanezerewe Jerry, kandi bimubwira umve ndanezerewe. Kejo twakoze iki kiganiro, umutima wanjye numugeze ku yindi level. Yuko uharanira ibyishimo by'umutima wawe, yego, niyo ntwari yawe. Ibyo nta bindi. Ibyishimo by'umutima si byo umufuka. Oya, buriya iminsi tuzamarana n'ukuri nzaharanira ibyishimo by'umutima wawe mu kazi. Iminsi tuzamarana niyo ntego nashyize mu buzima bwanjye, kuko uwo tubanye, uwo dukorana, mparanira ibyishimo by'umutima we, kabone nubwo ntagera ku rugero rukwiye, kuko urugero rukwiye niwe urwifitiye. yego. Ariko nibura Ubundi umuntu uharanira ikintu ntibivuze ko adahura n'imbogamizi, ariko aba ari kugiharanira. ariko uharanira ibyishimo by'umutima wawe, make me happy, ku buryo ubona ko mu gihe cy'imvura akubereye umutaka, mu gihe cy'izuba araguhisha, mu gihe cy'amagambo aragukingiye, mu gihe cy'amakuba ahagaze ukuntu, noneho no mu gihe cy'uko uhagaze wenyine agahagararana nawe. Kandi yahagararana nawe nubwo akubona nk'amakosa, ntahagarara kubureminga agushinja, ahubwo agahagarara kurura, yego, agucururutse. kuko umutima uhagaze ujugunya amahoro yawo. Niko bimeze. Kandi iyo ujugunya amahoro y'umutima, imitego ya sekibi iragusanga, ihita igusama. ko uhita urakara ugaza amarangamutima. Ururyo umuntu uharanira amahoro y'umutima ni umwe mu murage. Bibiliya yavuze ngo nuko uhesha abandi amahoro, yego, muhesha kurwanya uruhande bishoboka, guhesha abandi bantu amahoro. Icya kabiri ni uburyo twaganira ntiburya mu muryango, niba narakuzanye ngo mbe hafi ukananira, aho kugira ngo nzitwe kubyananiye, hari igihe nzatekereza jyenyine. Ariko niba hari ikintu cya mbere cyiza ku isi kibaho, ni urugo rwiza. urugo rwiza kandi ndwifurije umuntu wese. Ubwo urumva ibyo byose twari tuvuze, ni impamvu imwe zo rwa rugo twishimira no kuruhura umuntu rwose. Rero ku kiganiro cy'uyu munsi tumaze kubona neza ko ibyinshi atari n'akarande pe, ibyinshi atari n'imyumvire pe, ahubwo ni imico abantu bakuranye, yego, bareranywe, ititwa karande, ahubwo ari uburyo umuntu yarezwe, akumva ko ari bwo buryo bwo gukorwamo ibintu. Aho rero abantu iyo bari gusenga barabivanga, ntabasha gutandukanye. nta karande yo gusenya urugo rwawe urujyana ahandi, hayibaho. Ahubwo baravuga abahanga ngo uburere buruta ubuvuke.
ni ukuvuga ngo mu kurerwa kwawe hari uduco tubi tw'iwanyu bagushyizemo, wongeraho n'utundi two mu ishuri, uragenda uhinduka mubi, bituma utamenya icyerekezo ujyamo. Ariko si karande, si imivumo, si abadayimoni. Bene uwo muntu niyo yinjiye mu itorero ntakosoka, burya se kandi aba yumva ari intungane, aba yumva ari utuntu twiza. ubundi y'ingeso wamaze kuyita nziza umuntu ahinduka. nagira ngo badukurikiye kumwe bw'abera Ministries bumve bino bintu, tujye guhora tuvuga buri gihe ngo abarozi ngo abagomenye. Banza wumve ibyo bintu, kubera ko yarezwe mama we agira urwango rwo mu mutima, yatoza abana kwangana. Iyo ntabwo ari karande, ni umuco, ni umuco mubi. Yakuze wabo bagira mu muco, ugasanga ya mico mibi aho kugira ngo bayikure mu bana. Jewe ari umuntu nzi muri famiye nashaka kuvugamo cyane, mwabaga iwe yajya guha abana ikigage, agashyira agacuma mu myenda, ukumva ngo kana ngura nkubwire, ngo cana mu kwaha nkubwire, kumva rimwe arasomya ku kigage cye iri mu myenda. Ndamuzi ku musozi, wawe ndamuzi muri za 74 na 5 na kangahe. nta burozi bubi buruta imico mibi. Ni imico utari bubuze umuntu. Noneho kumva rimwe reka umwana azasoma konoze, akagunwa atazamura umuheha, ukabona ahamagaye abana bane bose mwemura ari kubahera mu myenda. Urya mwana unywereye ikigage mu mwenda afite imyaka 5, 6, 7 yari ari gukinana n'abandi, ukamushyira ku ruhande, hari uwo mwana bizamera biti. Urazi uwo mwana yakuze ni wa mugabo bashyiriraho icyo bita ihenero. Ihenero urarizi? ntaryo nzi. Ni ukuri ntaryo nzi. Ihenero ni nk'agacuma babikiraga umugabo mu rugo, kuko mu ibanga ntawe ukabonye, karya karemewe. Ariko we ntabwo yari cyitwa ihenero, ahubwo ni nk'umuco mubi. Urumva ko yakuze afite utwo ku ruhande ubucakura. Ihenero ryo riremewe mu muco wa Nyarwanda, ni nk'agacuma cyangwa ikindi kintu wabikiraga umutware w'urugo mu gihe mugiye kuryama, mukakaganiriraho, makaba muri ku kitagwa ni ihenero, ngo ni ihenero. Yego, kuko bakunda kwashyira kenshi, harakajya ubundi kajya ku mirambizo, kagomba kujya ku musego ruguru. Ati mutware wanjye muganira mugasangira, kuko nagasanzwe hamwe muvugana. Ariko hakaba n'undi ubukeneye ko bibe nk'ubusambo. Yego, wa mwana ukuza arya ibyo, wa mwana ukuza ngo ntukandagire kwa runaka, wa mwana ukuza ati muramenye hariya baroroga ntujyeyo, ntiwamufashe ntiyanaroze. Akana k'imyaka 5 gakuranye umuco kagiye kubana n'abarozi, hazi n'umurozi ngarasa gute. Ibyo nabyo ni karande cyangwa ni uburere bubi, ni imico mibi. Aho rero abenshi mu barokore niyo akishijwe akajya mu rusengero, uwo ngo nta nubwo yatanga n'icyacuma. Ariko buryo uwo ngo bene abo bantu bashaka gutanga ari uko bahagaze hejuru y'inzu, kandi abyita umuco. Izo ngeso mvuze zikubuza no gufasha abantu. imico mibi kakana ariko bakumvise, nakumvise kubera ikintu wakoze. Rero umwana yavutse afite umugisha. Buriya bajya bavuga ko umwana w'imyaka hagati y'3 n'5 kuzamuka ngo ameze nk'intabire nziza ihinze yabuze uteramwe imbuto. Icyo wajugunyamo cyose kiramera. Noneho rero muri iyo myaka mito mutoze kugira ubumuntu, mutoze kugira indangagaciro. Ari umwana yicira abandi mu maso ngo urangize ngo ntacyo bitwaye n'umwana. No, hari ahantu twigeze kujya gusura abantu, bari bafite umwana uri mu kigero cy'imyaka 3, 4 gutyo, hagati y'2 n'3. noneho ukabona umwana nta disipurine afite.
icyo kundira abasivile rata kagiye urumva noneho wowe va kuri ibyo bintu hariho n'umwana uzakanywa na fanta y'abashyitsi yego kandi ntizanabuze rwose cyakaburira akaburira yego cyangwa uratangwa mama buriya yatetse ukuntu kana gafite gushyanuka gatuje ukuntu noneho wowe warangiza ntubikosore ngo banza ngo abadayimoni bantereye umwana ntabwo ari abadayimoni ahubwo niwe ubafite aha rero ndacyagaruka ngo ni kuki twiyambura inshingano tukazigereka kuri satani ku mwana wanjye ngo ubona ngo bashikagurika ngo banza ari abadayimoni kandi wajya kure ugasanga ni ya mirerere n'uburyo urezwemo no kudaha umwanya cya kintu ngo ukigenzure igihe cyose akana gato kagira amatsiko yo kurungura uko badahuje sexe menya ko afite akantu kamuriho genza bibigisha buri yego noneho nubona umwana w'umuhungu adafite amatsiko yo kurunguruka abakobwa ugasanga afite amatsiko yo kurunguruka abahungu hita umenya ngo twatewe n'umwuka runaka utangire umushakire gahunda ariko uwo mwanya turawufite mu biganiro nakubwisha nabwiye ngo buri gihe umuntu ushaka kukwicira ubuzima akubuza kwitekerezaho akantu warakibagiwe akubuza umwanya wo kwitekerezaho umuntu ushaka kukwica ugapfa unaniwe ntacyo ubonye mu bintu akwambura umwanya wo kwitekerezaho kuki uno mwana w'umuhungu atari kurunguruka udukobwa kuki ari kurunguruka abahungu bagenzi be ese kuki abana bari gukina umupira bakajya gukina nage n'abakobwa bateragura udupira hejuru bimeze bite hari ubundi kuki uno mwana ahunga abandi muri salo akajya kuzura n'umukozi wo mu gikoni ari umwana muto kesikiriya ni ikiri hariya ni iki kimukurura ibi byose nabyo tubibone ko twabaye nka damu wataye umugore akagenda ati kuki wariye bya bintu ati ni umugore wamaye bano bari busy umwanya so rero karande n'inyatsi no kudakosora ibintu akenshi ni umwanya muke tubiha rero abantu bakabyitirira ngo dayimoni yanteye ariko rero ugasanga ni ya mico ya wa muntu ntuzi kuvuga neza ntuzi gutanga hari n'abantu bagira ikibazo cyo kutagira communication itomoye yego buri gihe ugasanga ibintu bye kugira ngo abyumvishe nuko abishyira nk'amahane kugira ngo yumvikanishe bibaho ukabona mu buzima bwe ibiryo ni intambara kuryama ni intambara kuvuga ni intambara ikibiriti ni intambara mbega akantu ke kose ni fight kandi nayo y'ubugoryi ntabwo wabwira atari kojeri wambaye icyo gikombe cy'amazi rege ubwira imvugo ebyiri kandi kojeri wambaye icyo gikombe cy'amazi si imvugo ya mbere ni iya mbere ahubwo se uraza kukimpa ko wananiye hamwe igikombe cy'amazi uba deja ntangiye kukwakiza sinaguhakaniye rero hari ukuntu abantu bavuga imvuga akayigira ukuntu akayibiha ubwo se ubundi wankundira da ngo wapfa ko mpandebe sinaguhakaniye sinakwangiye ariko kuko wifitemo umwuka wo guhaguruka no kundwanya ariko ukoreho na satani tubishyiramo amahane kugira ngo ncubye noneho ntakaze wa murage wo kurerwa no kugira amahirwe imbere y'umwana yego nakubwiye ngo uno muntu wafashe ingeso mbi akazitwerera satani yarangiza akazeza niyaje mu rusengero ntabwo ahinduka oya noneho tuvugane ko mu rusengero n'abanyamagambo bariyo nta banyamatiku bariyo n'abarozi bajemo burya n'abasambanyi ntibariyo kandi ari no mu murimo w'Imana kubera iki yageze ubwo yumva ari we ahora ari victime ari abandi babimutera ntabwo ari bwiza ukuri guhindura imyumvire ye no kumva ko ari ikibazo muri sosiyete ahubwo buri gihe aho urabona abantu bose baramubereye ikibazo
kibare n'ikibazo. ubu twicaranye na Silas arimo aratwumva ngo yige ko azabivuga nawe, ariko nawe arabyumva nubwo ntamubwira ngo akira mikoro ko nzi ko abizi. Silas hari aho mbere ugasanga umuntu buri gihe ahora yerekana ko ahora agira gute arengana, ariko wareba ugasanga ahubwo warenganya abandi. Ube munyamakosa. Niyo mwavugana akajambo gato ahita agatubura, kandi yajya kuvuga akavugira hejuru nka bafure. Ngo ariko gahunda imeze gute, ngo kurasha kandi bavuga basohoka bajya hanze kugira ngo babwire n'abatumva. akora arengana. Kandi urahetse, ufite abakobwa bazubaka, ufite abana, unwaniye nde? Ari igihugu ntukinwaniye, ari umuryango ntuwunwaniye, ari n'abana ntubanwaniye, ndetse n'ahazaza hawe urimo urahica. Ndagira ngo mbwize ukuri, uyu munsi hari ababyeyi bari mu ngaruka z'ibyaha bakoze, yuko abana batajya babitaho cyane. Hari uwambwira ngo icyampa isaha kikagera. Ese gute? Atumva icyampa nkaruvamo. None amaherezo ati ibyo byihorere, ati byihorere pastor, ati icyampa nkabona arangije none ngo birampagije ibisigaye nzirwariza ubundi iwanjye. Hashize ndabasakaza kuki wambwiye kuri, yambwiye ati umutima wanjye mama yarambabaje mu rwego no kumubona muha igiseke numvaga ntazo undi mo ngihereza. Ati nishyizemo ko ari nk'undi muntu ndi kugira, kandi ari umubyeyi we bwite. Acecetse ati rundi wanjye ni hahandi mubwira ariko nkamugariza n'ubu ntabwo ujya gusura umuryango ya narabasuye birahagije. Kubera iki? Afite igikomere. Yubatse inzu mu rugo, inarangije yandika abasaza. Ntabwo ari kunyumva nyine. Mba numiwe. Ashoye amafaranga kugira ngo afashe umubyeyi. Umubyeyi azi neza ko iyo nzu atari iyabo, azi neza ko ari iy'umukobwa we, ariko ayimukuje ayihereza abasaza. Nta n'uburenganzira. Ni ikibazo gikomeye. Abo bana urabanywaniye, ushyizemo ubwo umuhungu azabyara bazajya kwa nyirasenge, babana bazajya kwa nyirarume. Ubwo ababyara ntubatandukanije, ubuse buzavayo. Rero usanga buri gihe iyi myumvire abantu bashaka kuyitwerera Satani, ariko ni nyirabayazana batwebwe. Ngo dayimoni yanteje isukari mu maraso. Hanyoye ibiji byinshi uragotomera ntiwabara. Kuki buri gihe iminanirwe yacu tuyibeshyera abandi? Uwo muntu ninjira mu itorero nta jambo rizima azagira amacakubiri. Abandi binjira bashaka kwica umurage, nkuko abavandimwe barimo twumva nyine tucanye n'umukozi Imana Silas. Nawe wajya kuvuga umuntu ati wo mureke, ati wese wanyura hazo, ati nambabaze. Hari washyize igikomenti wawe ndaseka ndapfa, niba ariko nguriya ngo yashyizweho ngo ndabireba, ahubwo ngiye burya ntacyo babinantwaye buri nta jambo niravuze cy'amafaranga gutya n'ibiki byose. Yakubiseho igisambara kubisaho, wamufashe wagize gute, ariko biba byiza cyane iyo uvuze inkuru hakabura uyisubiramo, ntawe pe ukumira ku rukuta n'inkuru zawe. Yarayumanye burya. Ni ukuvuga ngo we akikubona hari ibintu akuziho bitatu. Icya mbere akuziho kumuzi. Yego, uramuzi rwose. Kugira ngo yice kumuzi ntuvuge, agatanguranwa akavuga kugira utavuga ibyo umuziho. Nyamara twese ntabwo twaremewe kuvuga pe. Kuri pe. Buriya Jerry ndi imbere y'Imana mu murage nyawo. Soko nkudarapa ngushyira hariya. Umurage nyawo nuko nkubikira ibanga. Aho umugabo aguye undashyiraho twatsi. Yego. Buriya ikindi gituma akwikanga ni influence ufite mu bantu. Kandi influence yawe nigaragara.
iyi izatakaza agaciro. Izatakaza agaciro. noneho yaza no mu rusengero akazana ya matiku, niwe ujya mu gikoni guteka akirukana abadiyakoni ati bamariye inyama ashaka ko aho ari aba ari ugaragara agaragara kandi nagaragara umwemera agaragara uko agaragara, ntumubwire amafuti ye afite oya murangendaho. So rero uko ntabwo ari ukubaka umurage, yego ni umurage w'ikinyoma. ndabyumva cyane. Bibiliya yaravuze ngo kurobanura ku butoni si byiza, ntabwo ari byiza. gerageza utoza abana. Iyo dusomeje muri Yoweri ibice 8 cy'cyambere dutangira ngo mubitekerereza abana, abibwira abana babo ngo ibyo mubona hari ubundi munsi mwabibonye. Uri papa ariko urajya naho ko muri segonderi, kandi nanjye ndi umukobwa wawe, yego saba basaza bane barimo bandeba, uwibahetse ni murage ki kwita umubyeyi w'imvi ukajya muri rogi n'umukobwa ubyaye, kiba ari ikibazo. kwitwa umukecuru mwiza w'imfura ukajya agura n'agasore katera imyaka 20 kandi ubyiriye ufite abakwe n'abakazana. Kuki isi dukururira mu ngeso mbi tukemera? Ubwo nabwo ni Satani, ni twebwe bwacu. ndacyabaza ese muri imyaka yanjye 60 cyangwa 40 ni imyaka yo kuba inkundamugayo cyangwa imyaka yo kuba umuntu w'inyangamugayo? Ni imyaka yo kuba inyangamugayo. Ugasoza urugendo rwawe utanduranije, wisiga abana mu mwiryane, yego wibabwira ngo buriya ngo nubwo akakwana kandi badukundaga. Nk'ubu ngera ahantu nzi batubwiraga muri za 50 muri za 60 na kangahe ati buriya muri 59 bariya badutwariye isafuriya aracyabibitse, ati ya safuriya ujya urebana gisandira avomeramo ngo cya gisandira Alexander ati iriya niyo sokuru wanyu yazanye ayihawe n'umutware. Urumva isafuriya yazi ko ihari, nta nayibasabye ngo ayigarure, ariko yayigize umutego wo kumva ko batwibiye isafuriya. niba yibona none se ko mbyibuka muri iyi myaka kandi nabibwiye mfite imyaka 8, ubwo ni 52 yose nkibuka cya kintu. Harya umwana yibuka iki? arumva n'ibyo wabwiwe nyine washyizwemo. Irindi kosa shaka gusoza ku munsi wa none, hari igihe ukora ibintu wango n'umwana ntabireba, ye baba we niba hari abantu bakora analize n'abana kandi yicecekeye atavuga. Rero singutwara iminota yawoze kundebera ko ntayimara. Yego ni ukuvuga ngo hari ibintu nigeze kubwira umwaka washize, umurage mbono, umurage nyumvo n'umurage munaguhere mvugo. Vuga ngo navuze ibiki byari bikwiye, mbibwiye nde birakwiye. Ese uwo tubanye aya magambo mubwira imbere y'abana yaraya ngaya ntanere kuza kuyamubwira? Ese ko naho twagize amahirwe, twagize iki amahirwe, dufite smartphone, aho kumutuka umwana yumva ko turi abantu wamwariye se batareka ibintu wakoze nibiki, wagira ngo nahisemo arakara ko nahagarara ku musozi nkatukana hariya, ibintu byagakemutse muri bucece. Ariko kugira ngo werekane kurengana umugore ari umunyamafuti, kuko niba turi mu isi yibaza uyu munsi wa none, wabonye ko n'abayobozi bitana ba mwana ngo dosiye iragenda urebe, urengera hari urebe, urengera habyo nakoze igenda abantu barakora ibiki. So rero ibi ni ibintu bitagombera isengesho, ahubwo bigombera ibintu bitatu: guhindura imyumvire, yego kwemera intege nke mu makosa wakoze, gatatu kwihuta gukosora. Umubyeyi nta kosora avuga, akosora akora. Umubyeyi nta kosora avuga, umuyobozi nta kosora avuga, umuyobozi baramubwira akabyumva ukabona ibintu yabirangije bucece. Bana mukiri bato ntukajye ubwira iwanyu ngo papa we yakosheje, kuko nayimenya muzahangana. Hari ukuntu ukwiye kwitonda ngo gereka nze mbimwumvisha ngo ni mama haranira nyapaka ngo uje gutongana. Umuntu wakubyaye kuza kumuhagarara hejuru sawa, burya abona uri umwana uvuga iby'abana. So ni byiza ko twiga kuvuga, gukora mu gihe, no kuvuga ijambo rikwiriye, kugira ngo duharanire ibyishimo by'umutima
waba Imana yadushinze. yego winyangiriza umutima sindi bwangiza wawe, ariko nuwangiza nzawurindisha iki? cya mbere nzabanza nemera ikosa kuko nawe kwinjijemo, ariko bwa kabiri uzongera kubabaza nzagushyira muri jaride. niko bimeze. niwongera gushyira gutyo nzagukuraho ngushyira inyuma y'igipangu, kuko ururabo rwose udashaka urukura muri jaride ugashyira inyuma. Igipangu. akoze Murakoze cyane.